umugore nk'uyu wamukura he handi atari mu nzu y'Uwiteka? Korari igiye hejuru bahagurutse mbonamo umukobwa abandi sinababona. Yari korari, korari igizwe n'abantu mirongo, ubonamo mbonamo umukobwa. Ntumbaze ibyo bigishije wabo ngoye. Nabonye umukobwa. Kandi mbwira n'inshuti yanjye yari iraho mu materano, ndamubwira nti yibaye ko yamaze kwicana bwa ntebe, ya muntu yavamo umugeni. Hari umuntu wanyibiye ibanga w'i Remera, yambwira ati bro, ugiye muri competition, uriya mwana ari mu bana beza basigaye i Remera. Ari mu bana basigaye i Remera. Ari mu bana beza basigaye i Remera. Rero menya ko ugiye muri competition, cyangwa nta competition nzajyamo. Umuhungu aragenda arategura. Ndavugana I will go as I am. Nzajyana imbaraga zanjye. Yari inshuti yanjye. Uzagenda wizeye uwuri. N'ubu ni inshuti yanjye. Sapusi no kwizera uwuri we, ahubwo ni ukugenda ukuri. Hanyuma yabona ukuri ariko yashakaga. Akakwemerera. Noneho nyuma ndavuga nti ukimara kubona iyi dosiye yose, ntabwo nje kugusaba uzumwereka n'imishahara uhembwa, iyo niyo proposal ni deni afite, ahubwo niba ryari rihari muri make ambwije kwa kuri kose. Ndamubwira nti rero nje uku nguku, if you can marry me, ku munsi wa mbere utagira ngo byafashe iminsi, ndamubwira nti if you can marry me, nicyo kinzanye, ntabwo nje kugira ngo dukundane turyoshye, tuzaryoshya turi kumwe. Numara kwiga iyo dosiye ukabona byacamo, ntabya mirenge ku ntenyo mfite. Njye mfite akazi katazatumura umwenda wo kwambara, katazatumura mituwere de sante, katazatumura ntuze mituwere de sante, katazatumura tike yo kujyana runaka. Icyakora uzagenda n'amaguru, ushobora kunyagirirwa ku cyapoteze ukarenza akubuhemusi utukarenza. Urumva nyine arabamudepozaga imodoka z'ibikoko. Rero ikintu naba kisumbuyeho n'imitekerereze ye, numvaga ari umuntu uzi ubwenge. Yego, yari umuntu uzi ubwenge mu biganiro bye, sibyo? Ariko kuba rero ukuntu yabaye poze n'ubungubu, ubwo niki yari ategereje? Umutante yamuhamagara turi tindi mu bukwe, hari umwana w'inshuti yanjye wakoze ubukwe nambariye, wambaye. Yamubwiye ati wambaye, ni ukwirirwa utaha ubw'abantu, ahita yumva icyo amubwiye. Rero inshuti zanjye, urubyiruko mukurikire RTV, pressure, yirinde pressure, ashyira ibirenge hasi. Kubaka umuryango ntabwo ari ikintu cyoroshye. New times now, it's not tomorrow. You've got my girl, you've got true love. Truly you have me, oh. Nanjye urafite, oh. The dawn of another era is every day. Ndiye kubaha ikaze mwe mukunda kubana natwe kuri RTV mu biganiro byacu bya buri munsi. Uwiteka akomeza abagure kandi abaha umugisha. Uyu munsi twagize umugisha wo kuba turi kumwe n'aba bantu babiri. Reka duhere ku mugabo, tubahe ikaze babyeyi. Yes, muraho. Nitwa Ndayisenga Simon Pierre. Ayo ni amazina ari ku ndangamuntu no mu bitabo biri official, ariko ubundi hano hanze abantu benshi batangiye kumenya ku izina rya MC Pedro. Ndi umugabo, ndubatse, mfite abahungu, mfite abana, mfite n'umugore. Umugore twazanye, turi kumwe hano mu kanya agiye kubibwira. Okay, muhereze ikaze rero. Guha ikaze kuri RTV.
Murakoze cyane. Yego. Murakoze nanjye ndabasuhuje. Nitwa Nicole Irakoze cyangwa se Niki. Nanjye nkaba urumva yabivuze turubakanye dufite abana. Yego nibyo twishimiye kuba hano. Wow. Nanjye ndabyishimiye cyane turi kumwe na Caporero ya MC Pedro ndetse na Nicole nibo tugiye kubana. Pedro abeshi bamuzi muri sinema nyarwanda. Abeshi niho bakuzi. Sinema nyarwanda ubundi mbere na mbere. Mugiye kumara igihe kingana gute we na Nicole muri mu rushako? Mutubwiye ko mufite abana. Mugiye kumara igihe kingana gite? Ya mu kwezi gutatu ruzuza imyaka itandatu. Imyaka itandatu yose. Wow. Ni ikintu gikomeye ya myaka leta iba yemeye. Ivuga uti iyi niyo mu mategeko byemewe yuko ariyo myaka umuntu amaze n'undi baziranye. Baramenyanye. Ubwo reka tuvuge gutyo. Harya biracyari mu mushinga w'itegeko cyangwa ari yaratowe? Byaremejwe ngira ngo byabe confirmed. Abashaka kugira icyo bigenza ubu bahita. God forbid. Yego. Cedro, ibi bintu ubihuza uterekanze kwivuga gutyo, hari bamwe bakuzi nka MC, abandi bakuzi muri muvizi nyarwanda, Nicole bamuzi nk'umwana wa Deperi, umurokore. Mbere na mbere, mwahuye muto ubundi. Aha. Hari akantu ushorejeho, nangize ngo twigiriye muri muvi, ariko akantu ushorejeho... kuko ari umwana w'umusengero w'itorero ahandi wa mukuru hataraho. Byabaye ngombwa yuko nawe ujya mu itorero se. Umugore nk'uyu wa mukura he handi atari mu nzu y'Uwiteka. Ntabwo byabaye ngombwa ko njyayo, ari ndiyo n'uwo ndiyo ko ni itorero ryanjye kuva ndi umwana kugeza n'uyu munsi riracyafite icyanga muri jye. Yego ndarikunda cyane. Ubwo impamvu rukwifuje yuko cyangwa rwanavuze gutyo mwabibaza muri ubwo buryo hari bamwe bakufata nk'icyitegererezo ubwo atimba nifuza kuba nka Pedro cyangwa Samson mba nifuza kuba nkawe ubite ukuntu akina movie acting neza muri zira movie zigiye zitandukanye ariko ni nanyinshi uri icyamamare. Bahapi ntaho turagera ariko ni nyinshi harimo n'izibika zari amagi. Ego rero ubwo rero niyo mpamvu twifuje kuba twabihuza no muri ubwo buryo kugira ngo dusobanukirwe neza. Warumbarira ngo mbihuzane apare yo kuba nyina na muvi ndi n'umu MC. Yego ndi n'umuririmbyi. Rero ibyo bintu hari umugani w'ikinyarwanda bavuga ngo icyo umutima ashaka amataguranwa itabi. Yego. Ubundi bavuga ko sinako bavuga n'amata n'ibiryo biri complain ko twiga mu binyabuzima. Ariko ngo icyo umutima ashaka ngo ushobora kuyafata kuyashyira ku ruhande ugafata itabi. Baba bavuga shua ikomeye. Rero nakubwira icyo nakubwira nihuse ntabitinzemo passion kubukunda ibintu. Yukunda ibintu uko byagenda kose ubibonera umwanya. No hai perseverance kwihangana na negotiation ko hamagara chef wawe director wa movie ukamubwira uti abandi baje mu gitondo ari kumva barire ndaboneka saa 11 set yange uyishyireho umbwirira abo bantu bihangane wenda ndagura n'amazi banwe ariko bandindire tujyane kuri set saa 11 n'igice bikagorana ariko kukubishaka ukagira kandi bitishe n'akazi wasinye contract kandi kagutunze. Nibyo nakubwira. Okay, niko Pedro mujya kumenyana nkusubiza inyuma mwamenyanye ryari mwahuye mute? Kwamenyanye muri 2017 2017. Yego, ya 2017 twari dufite igiterane ku rusengero yari yatumiwe muri icyo giterane nyine nararirimbaga muri korali ndo muririmbyi. Burya. Rero icyo gihe twari dufite igiterane ubwo badusabye ko urumva nk'abantu bafite igiterane muratumira. Rero baramutumiye nawe mu bantu batumiye. Muraza kumbabarira abantu bari kumva ijwi ritavayo narwaye grippe. Ariko muranyihangana ndibaza byumvikana. Rero yatumiwe mu bantu
bari batumiye nk'abandi bose naho twabonane naho twamenyane bwa mbere cyangwa twabonane. Okay Pedro, urumva hari icyamamare kuva kera. Urumustari mu mamuvi nyarwanda menshi agiye atandukanye. Iyo natinzemo cyane nitwaga Isi Dutuye. Naka episode twakinaga karimo igitekerezo kakarangira. Niyo nakinyuma ama episode menshi abantu banziho cyane. Hari Manga TV nakinyuma ama episode make cyane. Ahubwo ngewe nakumenyenye mu Manga kenshi. Yes, urumva bitewe na audience yayirebaga bagira ngo niho nabaga cyane ariko ntagareho nabaga cyane. Nari nandi masene yo mu filme nayo yitwaga Was You, iyo nayo nayimenyekanyemo. Ndibwira ko nizo ngizo. Gusa bitewe n'inshingano nyinshi ubu ngubu sanuye wabihagaritse mu kwactinga bikaba bikinyirukamo mu mutwe no mu bitekerezo ariko ndi umu acteur ariko utakibona umwanya cyane. Okay, ubwo ikindi nange guhita nkubazaho ni kore umunsi wa mbere umubona. Ukamubonye te, sinzi niba ajya anyuzamo akabikubwira cyangwa ukabimubwira niwe ukabimubwira ukamubwira ati njye ni uko umunsi wa mbere duhura nyikubona nabona gusa nirirenga sizi niba ari byo umva ni ibintu ni ibintu bibasa nibiri engraved ku kugeze ku rutare ibyo bitajya bisibama ni shushu iho rikuza. Yes, yari inuza yari evening worship and praise. So kigerayo rero korari igiye hejuru bahagurutse mbonamo umukobwa bandise n'ababona. Yari korari igizwe n'abantu mirongo ubona mu mbona n'umukobwa ntumbaza ibyo bigishije wabo ngoye nabonye umukobwa. Kandi mbwira n'inshuti yanjye yari iraho mu materano ndamubwira nti yibaye ko yamaze kwicana bwa ntebe ya muntu yavamo umugeni ati gute se koko we yari amuzi ntumbaze byinshi ari kuri yavamo umugeni. Urumva wenda siwe nari mbonye bwa mbere umuntu aba yaranyuze mu mateka maremare akiri umusore ntabwo ako kanya wavuga uti ibyo mvuze bingirirweho cyangwa se bizangirirwaho ariko kamema ijisho rishima riba ryashimye. Rero urumva iyo shusho y'uwo munsi wakwibagirwa ibyakurikiyeho ariko iby'uwo munsi byo n'uyu kandi munsi wa mbere ntabwo wibagirwa nibyo ushobora kuyo ndese bigutera kumwa approachinga uwo munsi. Yego ariko ntabwo uwo munsi wahita umu approaching ariko les travaux élémentaires urazikora ushaka connection telefone nangubonane ni muntu ki aganira ate ntavugira hejuru ku mugani w'akagana se sinovugira hejuru aranituje ubona ari umuntu uri serious ni muntu ki namwe approaching urumva uboneyeho kumwe ibyo nibyo bintu ubanza ugasasira kugira ngo kamwe mutaza hatani baba agiye ataza ako bita kuba ngo kubona umuntu imboga mu menyo ataza kunyuza mu ijisho. Yesuro ntago wahita umubwira ko kanya ariko uratangira ukanyura mu nzira zizatuma zizakugeza ku ntego yo guhura nawe kamwe ngo umubwire. Muri icyo gihe muri icyo gihe warukira umujene kandi utangiye gufata ku ifaranga utangiye kumenyana n'abantu barenze nimvuga abantu barenze harimo abakobwa beza ibyamamare niki cyatumye muri wowe utagira ikintu cyo gutinya kuko muri iki gihe kimwe mu bintu abajene bashinjwa babasore by'umwari ko bari gushinjwa gutinya n'ubwiza hagati ubwiza bw'umukobwa akavugutura umukobwa reka bitewe n'irasura sishobora kujyayo ati nzigumira aha kandi amagambo biyaturiraho ngo aranaremo ugasanga umusore akubise imyaka 40 nta gitekerezo cyo gushaka abakobwa bacu bakicaraho. Ikintu cyo kwitinya nta ni ikintu kiri rusange. Umuntu wese watinyutse akavuga ngo ndagukunda mu Kinyarwanda muri Kinyarwanda kiragoye. Hari n'ibicane cyangwa tujye tunagira umbabare rugikomozeho hari ibicaneye cyangwa igikundi cyangwa ikigare cyangwa abacuti bacu tujya tugira bakajya badohoza ati kudashakashaka ko nk'uzu ufite imyaka myinshi warongoye urabura iki. Yes,
nibyo narimo kukubwira ibyo ngibyo by'ibicantege byo bibaho cyangwa nabaza bakubwira bati bazakubaza mu muvure uzavamo ubugato utabwira yuko ayo magambo nawe ugeze uyihura nayo ntago byabura ntago byabura ariko ukanyura mu bantu mukorana bakateze ushaho abasaza bakubwira turi igisambo cyumva warya wenyine nibyo ariko icyo nabwira umusore ukurikiye Irere TV pressure yirinde pressure shyira ibirenge hasi kubaka umuryango ntabwo ari ikintu cyoroshye kubaka umuryango witwa Dr. Myles Monroe we ajya beyond akanavuga ngo urukundo ntirwubaka urugo urukundo ntabwo rwubaka urugo ushobora kumva ari ubuyobe ariko urukundo rwonyine ntabwo rwarukubaka urugo so niyo mpamvu ukwiye gushyira ibirenge hasi rero ntabwo kuba uko wakunze wahita ubangura shyira mu mago nk'uko wakunze kubivuga yes ubwo rero icyo by'ibicantege nta hari ariko nabyo ni ngombwa kuko utageza bakwibutsa ko destination yawe atarahuri ukwiye kubaka umuryango nabyo ntabwo byari byiza ahubwo uba ugomba kugira abantu baza bakubwira batari ko na n'ubu nta muntu wenda umuntu ukabona mufite ariko wenda nta bintu urashyira ukiri no gutestinga cyangwa bakabaza umukobwa batari ko mbite ntibababaza byinshi bo iyo amubajije ngo bite ahita yumvishya icyo bamubwiye bati kutatwereka umuntu umutante yamuhamagara turi ati ndi mu bukwe hari umwana w'inshuti yanjye wakoze ubukwe nambariye wambaye yamubwiye ati wambaye ni ukuri rwutaho bw'abantu ahita yumva icyo amubwiye rero inshuti zanjye urubyiruko mukurikiye Irere TV mushyire ibirenge hasi wipanika wowe upfa kutazajya Nyakibanda ku mupadiri wenda hari ikintu nubwo ntabwo ari umuhamagaro mwiza Pedro hari ikintu uvuze cy'uko ngo urukundo rutuba ku rugo mpita numva nakibaza nikore nuko nyine yaduhaye excuse aratubwira uti mumbabarendwe ka gripe ubwo nawe azajya akunganiramo nakibazo abantu benshi batagira ngo twana muniganye ijambo nuko afite icyo kibazo cy'ama gripe oya nakibazo ubona ari iki cyatumye urugo rwanyu rwubakika ko benshi twibwira yuko urukundo ari cyo kiri mu bintu byubaka urugo Petro akavuze ati urukundo ari abantu twibwira yuko kenshi ari rwo rwubaka urugo kuri mwebwe kanongera ako kantu rwonyine urukundo rwonyine twongera ako kantu rwonyine rwo ngo urukundo rurakeneye ariko si rwo rwonyine nicyo yashatse kuvuga ubwo aragisubije yego muri urwo rugendo rwanyu muracyari kwigana naho ukimutekerezaho ufata umwanya wo guti nzahera he mubwire niko wowe nta kuntu wari wimereye ku ruhande ufite umuntu mu gihe yanya approachingaga of course nk'umuntu w'umukobwa ugeze nyine mu gihe cy'abantu bagomba kumureba ntago babura haba hari abantu n'ubundi baraho ngo bagire ibyo bakubaza ko nyine nawe akaziramo ukareba ukagira uguhitamo ndi bwase kukubaza kino kintu kuko turi kuri platform ya Gikristo kandi turi n'abakristo umukobwa ugeze muri icyo gihe cyo kuba yakwirwararika cya kigero uvuze yuko cyo kuba yashakwa umukobwa akagombye kuba yirwarate akagombye kuba yi managing ate urukundo rwereka mbivuge gutyo kuko buvuze neza uravuga uti nari mfite nabandi sinzi icyo wumvise wenda kuba nari mfite nabandi kuba ufite nabandi nabakwegereye bagize icyo bakubwira ariko utemereye ko mukundana sinzi niba uri kubyumva neza rero waravuze uti nk'umuntu w'umukristo ukuntu aba agomba kwitwara cyangwa nk'ibyo batagomba gukora ikintu cyane k'umukobwa icya mbere cyo nyine ni ukuri cyangwa kuba onete kubera ko hari ukuntu nk'umukobwa agira abasore bamwegera ntagire ukuri muri we akaba yakwemera nk'abantu nka bangahe
hakaza runaka akaza runaka akaza runaka akaba nyine buri wese akaba afite promise aho ngaho nibyo kuri muri iki gihe babyita ngo utega akamoto umujyana muri salon umujyana ku kazi umugura amayinite umujyana muri umusohokana ibintu nk'ibyo afite nk'abasore nka bata hari umuntu ufite icyo agenda role yiwe urumva rero ni ikintu gikomeye kandi ni ikintu kibi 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 mu buzima rero ni byiza kugira ukuri twako nawe ndatekereza aho wifuza kujya urifuza kujya heza sibyo rero ni byiza ko ugira ukuri muri ibyo bintu urimo kandi ntekereza ko ntacyo bigutwaye ukaba wavugisha ukuri niba umuntu utari kumwe ukamubwiza ukuri ukamuha umwanya we agafata inzira yiwe niba hari uwo muri kumwe mukaba muri kumwe nyine ya rero nicyo kintu navugaho cyane kugira ukuri byo bintu byo guhuza nta bukristo burimo kumva ngo umuntu aramfashe iki harundi uri bunkorera iki harundi nk'abantu b'abakristo ntaga ari ikintu cyiza nka Pedro ni irihe jambo yakubwiye kumva rizamuye amaranga mutima yawe yo kumugira icyo kizere ngo mwishaze mutima menya nkunda ukuri cyane nicyo kintu yanyicishije arakugira buno yaraje arafunguka cyane cyane nicyo kintu yanyicishije kabisa hari ukuntu umuntu muhuye bwa mbere mutaramenyerana habaho kwifunga hakaba hari ibintu bimwe na bimwe na bimwe atari kasurekatirare nabwo karongora inkumi njyora mugani nago nge nemeranya nawo kwa nyine biriya none wavuze neza nk'abantu b'abakristo kurana kubeshya kandi abantu tuba tugiye kujya nyine na hantu se nabivuga gute ntago hakeneye uko kubeshya hakeneye gushyira hasi mukabati hari ibi hari ibi nge Nicole ni gutya Pedro gutya noneho okay turajyamo birakunda none wese akajyamo azahagiye kugira ngo nimugera na hahandi mutazavuga ngo ibi ntago ariko nari mbizi ko ari warambwiye ibi nkaba atari byo ndi kubona usange bya bibazo bitangiye kuvuka kandi turifuza urugo rwiza yaje bikubwira director asakune guse cyane umunsi wa mbere twaricaye ambwira buri kimwe cyose aranyibwira ambwira n'ikimugenza arambwira ati ntajya niwe ukunda kuvuga ati yakeze dosiye yose imbere yanjye avuga ati asiga agenda urwane nayo njye dore icyanyenzaga cyarike kandi nanjye byaramfashije sure Pedro wazanye dosiye ya nari maze iminsi ni proje nari mwana yanari maze iminsi nkora mu bintu by'amadosiye ngo dosiye igomba kuba yuzuye kamera dosiye wamuzanye yari imeze ite yari irimo byose kuko nari mbizi hari umuntu wanyibiye ibanga w'i Remera ambwira ati bro ugiye muri competition uriya mwana ari mu bana beza basigaye i Remera ari mu bana basigaye i Remera ari mu bana beza basigaye i Remera rero menya ko ugiye muri competition cyangwa nta competition nzajyamo umuhungu aragenda arategura ndavugana I will go as I am nzajyana imbaraga zanjye ari inshuti yanjye uzagenda wizeye uri n'ubu ni inshuti yanjye sapusi no kwizera uri we ahubwo ni ukugenda ukuri hanyuma yabo n'ukuri ariko yashakaga akakwemerera that's why nafashe fayiro yose irimo kumwibwira ntamubeshya aho nanyuze mu buzima bw'urukundo irimo kumwibwira background famiye irimo kumwibwira agakiza ibijyanye n'agakiza kanjye kumwe nubaha Imana icyo nkundira abana babakeshejwe shako kanago yakaburamo ibijyanye financial status wenda sinayigiyemo cyane aho ngaho nayigiyemo umunsi ukundi munsi wa kabiri nibwo nazanye noneho ibyo bita intangamuganzanyo mu kinyarwanda proof emusi wabure emusi koko hanyuma urumva noneho nyuma ndamubwira nti ukimara kubona iyi dosiye yose ntabwo nje kugusaba uzumwereka n'imishahara uhembwa
iyo ni proposal ni den afita ubwo ni baryari rihari muri macyangije kwa kuri ko ndamubwira nti rero njukungu ko if you can marry me umunsi wa mbere na save ufite kandi ku munsi wa mbere ku munsi wa mbere utagira ngo byafashe iminsi ndabwira nti if you can marry me nicyo kinzanye ntago nje kugira ngo dukundane turyoshye tuzaryoshya turi kumwe numara kwiga iyo dosiye ukabona byacamo umunsi wa kabiri tuzareba igihe tuzakorera ubuko inka yanjye nakasa mutwamugani w'ikigi so sinzi ibyo ari byanteye nubwa mbere nari mbikoze ntyo nanjye ndumva umeze nk'umuntu ariko numvaga it was the real time to make a family ku buryo utenye ku mukobwa wati dori den ifite amafaranga afite ni service naya ngaya ibyo byo ntago nabigiyemo muri rusa ibyo byagiye biza gake gake ahubwo naramubwiye nti habyamirenge ku ntenyo mfite ye mfite akazi katazatumura umwenda wo kwambara katazatumura mituelle de santé katazatumura ntuze mituelle de santé katazatumura tike yo kujyana runaka icyakora uzagenda n'amaguru ushobora kunyagirirwa ku cyapoteze ukarenza akubuye musi utukarenza urumva nyine arabamudepozaga imodoka z'ibikoko ako kano kararyana mwari utarabona Pedro ndere mwiri kunabona ngiye shusho mane uri buratereta ukajya kubona umutipa cyo ni modokari nyuma ariko wenda koko nakamubwiye nyuma twongeye guhura cyaraciyemo yaravuze yego mwana rero hari igihe uzajya unyagirirwa ku cyapa ibintu uzabyihangane ntabwo yigeze ufuha muri ubwa tese basi wagifata akamoto gufuha ntabwo byabura gusa none se tutararenga ni kwa bungabo mwabaga mubirimo nabo cyangwa bugara abashuti urumva ibyo ngivyo byabaga nundi ntaremera neza nawe akiri muri cyage cyo gukira ndi kumwigaho ntaramwemerera ari ikintu azamuye bita nikaga rero ibyo byabaga n'ubundi bose nabaga nawe nkiri kumwigaho ntaramwemerera niho rero ibyo ngivyo byabaga ariko nyina kakanyuzamo urumva nyina kabibona kabate hari ahantu hari ukuntu rero kakanyuzamo kabimbwira yo mana ngakasha mana batipe biki gihe cyubiye tondera tumenye ari fite ibintu itera ariko ubwira sabe ubwe muri iyo soundi tumenye ari fite ibintu itera yo ano muki kandi simbize noke oya bimubwira bimubwire mureba tugiye kuba romantic kadukinireho kuko ndi urumukenyi wa filimi nabaga ndi kuri telefone kuri phone ubuse ni umurebe kuko ndi kuri telefone byigire turebe shari bitese usura byibuka ibyo wabwiraga bavuye ku rusengero se gusa imvura wayiciye nawe akaba honnête kambwira ati ya hari umutipe yarari mu nzira z'igi wacu nyine anyura ku rusengero arantwara rimwe na rimwe akaba atari no mu nzira z'igi wabo ariko wenda yaramubaje ati imvura yugamye kuko nawe ikimugenza ntiwari usigaye muri Kigali nawe ikimugenza ibintu ni ugukabije usigaye muri Kigali no kuremera kariye nakamutwara rero kantu kifuhe kakaza ngomba nti ntago wafuhira umuntu kame mutaragira naho umugeza ariko ugasa no kusa no kumwereka ko ukavuga uti atazanabona ko nta nicyo binambwiye ariko ku mutima rufu babo gufite nimba ariko atagira ngo atazabona ko ntacyo bimbwiye ariko atazabona ko kandi ndi n'umuntu ufuha cyane ukabyimenyera ariko nuko uze mwana batepe bikiye ntaga ari sawa gicungizo lift okay Pedro hari ikintu ngiyewe injya numva bamwe bavuga iyo bigenze nkuko ngukabona umukobwa muri gutereta muri cyo gihe hari abantu bakurenzo mu bushobozi nabo bari kumushaka benshi bacika intege bakabivamo we niki cyagukomeje ah ntabwo yanci intege uje ndavuga ibyo ubona ibyo ubona ntabwo ndi kubishyira yabimfashijemo yabimfashe ko mu gihe yatarama n'igisubizo kiri definitive naramuhamagaraga nkamubona kuri phone yego umuntu uguca intege ni wa wundi wumva ngo hari abamudepoza mu modoka zitabonana ariko none wanamuhamagara ukamubura nahaboneye call yawe nta calling back cyangwa ntaguhe na message
kubwira ati I'm sorry I missed your call cyangwa se nabuze nana j'ai raté votre appel ni buro tuntu mutwo wampamaga nti wambona iyo tabikoze aho ngaho rwose nawe wasoma meteo ukavuga uti imunsi mvuriraga cyangwa nibwo okay bisa nkaho hari rero mbisoreza aho ngaho ntago yamvunye kuzageza igihe yambwira igisubizo kiri definitive hari agacu katancaga intege nubwo nyine ariko spotlight ntawaremerera buri wese aragenda uko ashaka arategereje ategereje kubwirwa amanota nange ndi mu bategereje kubwirwa amanota sinari kwivumbura ariko nawe yaramfashije kameme ntago yigeza nci intege hagataho nicyo kintu gicina giye ushaka umuntu ukamubura cyakakwereka ko atakwitera ndamushimiye imbere y'abafana y'abakurikirira TV yego umwana mwiza cyane thank you lucky kids ubundi MC Pedro banakuzira none nk'umuhanzi nabanabaze namwe ubwanyu mufite amacano yanyu abiratandukanye mugira n'utundi tuzi tudashamikiye kuri ibyo ngibyo mukora mukongera mugahorera mu rugo muri abantu byumvikana bagira imirimo myinshi mubihuza mute no kuba mwabifatanya no kubaka urugo noneho ba murakoze abantu badukurikiriye ntibatubaza amafaranga twishyura ngo twamamaze cano hojya ndababajije kugira ngo mutubwireho nizo cano ruba hari abantu banamenye ukundi Pedro kubera iki mwahisemo kutayishyira hamwe cano zanyu mu kazi tandukanye well ninge wabanje nabanje umwaka ushize 2023 na gatatu kwezi kwa karindwi nabonaga abantu batanga ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga ariko uyu munsi hari amasi abiri online n'isi fizike turimo rero iyo uri muri iyi si iri fizike uburi muri mu gice cy'isi kuko hari indi naho ukwiriye gukorera imirimo hari abandi bagiyeyo ugomba gusangayo no mu kiganiro cya mbere nuko bivuga MC Pedro aje gukora iki asanze abantu bagiye online kubasangayo abazana iki nibiganiro byubaka yitwa Iyamwamba TV Iyamwamba inkingi ya mwamba ni inkingi yabaga mu nzu ya Kinyarwanda ishinzemo hagati ifashe ku mwashi ifite ifasha ama charpente zo ni inkingi kabisa yifatizo yabaga ifashe icyo twakwita nk'ibisenge by'ikigi cyo nakwitiyerekwa mu gikristo no kuvuga ngo uzajya suri yo cano yubakwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi imubere inkingi y'urufatiro shyiraho ibiganiro tuza gushyiraho umuziki hariho indirimbo ebyiri n'izindi zizaza mu minsi iza madamu wanjye rero aza kuba nawe inspired ku ruhande rwe aravuga ati ariko nanyifite ibintu nabwira abantu okay iwe acishe ibihe njyewe n'ubundi nayo ni ukuganiriza abantu uburyo baba mu buzima mu buryo buri ku murongo niba ariko nabyita ni ugutanga bene ibyo biganiro kuganiriza abantu muri ubwo buryo wenda sinzi niba nahita nanayivuga kugira ngo n'uwashaka kudusura azadusure ndibaza ntacyo bitwaye yitwa Niki Holistic Harmony TV bisubiremo Niki yitwa Niki Holistic Harmony TV Niki Holistic Harmony TV Holistic Harmony TV rero ni ukuganira bene ibyo biganiro uburyo umuntu ashobora kubaho mu buzima buri ku murongo mu nguni zose byiza cyane butajugunyanze wenda umuntu ashobora kwibaza rubambaje ngo se ubwo ntago harimo amahame menshi bikaba byabangama ariko nyine ni byiza nanone ntago twahitamo kuba muri bwa buzima bujugunyanze ni byiza kugira umurongo ukoroshya ukabaho neza ariko nanone ukaba ufite umurongo wahaye nanone ubuzima bwawe kandi ntekereza ko bidufasha iyo ufite uwo murongo bigufasha kubaho neza bigufasha kuryoherwa ubuzima bigufasha mu iterambere n'ibindi bitandukanye okay ubwo twari tukiri aho ngaho impamvu nari mbabajije gutyo nuko hari bamwe babazi njye mbazi muri ubwo buryo icyo kibazo nari nyirwaye kuza kukibabazamo kugira ngo mubisobanuremo muraza kutubwira uburyo kimuza no kubihuza n'inshingano zo kubaka urugo yaba mukorera ndetse
no kwitana naho hagati yanyu mwembi kuko mukora utuzi rwishi tujye dutandukanye twari tukiriye mu rugendo rw'ukuntu mwaje kuba mwahura aho Pedro warugeze aho wagiye mu proposa mutaragera ngo kubwire yesi kindi nkarasamo nibyo yese bituma tujya aho ngaho yukuri umuhanzi ngo ndibwaze kubyumva baza kubirkumvisha yego mukiri mu rwa rugendo niki yirakiri muri ibyo ngibyo n'abasore kiri gushakisha uburyo wowe yakwemera amarifuti ba ya fite abatipe bifite imodokari bashobotse kweri mutipe agukundira yo kuvugisha ukuri rumurura uvugiraho kitakunyuza ugatumubwira utagira ubwoba yuko azakubwira oya aza kukwemera byaturutse kuki niba ubyibuka shahero ikintu byaturutseho kugira ngo anyemerere ni ukize kuko yaje kunyemera singe bagiye kumwemerera byanjye nabivuze kare uwafite cyangwa byaturutseho kugira ngo aze kunyemerera icyakora byageze nko ku wa gatanu ama itariki azamera igisubizo yari yo kuwa mbere kuri cyari kubwa igihe cyari giceho ntabwo ndi bukivuge cyari kinini byanga byako ntabwo nakamenya yapfa kwemera uburyo yambwiraga ko azampa igisubizo nabyitaga kubwirwa amanota ese harimo isheke cyangwa ariko uburyo yansubije kameme byampaye akantu k'icyizere ariko nubwo icyo cyizere yakimpayemo gakeya nagiye kwitaba randevu bayoze umutima wo kubita maze kumbwira ngo yego ngo yari azi ko ndi busimbuke aho nambaye ngo wari witeze yuko yatavuze induru ndi buri reacting umuntu yumva overwhelmed wishimye ubwo wabyimajina gute ni gukomeza randeva ngo mbona aguye mu kantu mara nk'umwanya ari kundeba gutyo ariko abantu nyine turi reactinga mu buryo butandukanye kuko iyo ari nk'abahanzi umuhanzi ahita kuririmbira icyo kimubwira yego uririmba nyuma aho ngaho bro kiriya gisubizo ntabwo ari igisubizo cyoroshye cyo guhita ngo uraririmba ahubwo uko bigenda ubyuza bigara kuti ugenda ubitekereza wowe cyaho waryemeye aho ngaho uhita unyura hano niba ari ikivuguto ukunda niba ari inshyushyu tujya kwihenda Niki wavuze ko wamukundiye kuba ari umuntu uvugisha ukuri utandukanye n'abandi bose urakarageta bikubwira yuko icyo kintu kitamushimishije hari abakobwa batajya babikunda kavuga uti njyewe si nkunda umuntu ugira gutya uraza kunyimbepezaho ari ukubwira gutyo tayari njye ntuzaze kunyimbepezaho kabisa wowe noneho ukimara kumwemerera inzira y'urugendo rwaratangiye utangira kuba wamutestinga ariko rumaze igihe kinini umwigaho byanga byakunda twari ikintu twari dusimbutse wamwemereye ngo hashize igihe kingana gute ntabwo ari igihe kinini niba nibuka neza se buriya si nk'ukwezi gutyo ariko se buriya uriya mwanya nzabitekerezaho mugenda mugafata reka nyikubarize yari akiri gutekereza ikira nzabitekereza ahubwo si ibyo gutekereza n'ibiba ari byinshi kandi namuhaye ukuri rwose ikora umuntu azanye dokima aradepojeje ese gute ko ibyo byose ari ukuri uzi ko wagira ngo wari ugiye kwiyamamariza kuyobora igihugu ako kandi atanga kandidatire natanze kandidatire atanze kandidatire kweri wangu hari ibyo nawe hari ibyo aba yakubwiye ariko nawe hari ibyo ugomba kwiyumvira hari ibyo ugomba kwirebera hari ibyo ugomba ibyo byose rero muri cya gihe cyo kuvuga ngo nzabitekerezaho ni ibyo ngibyo haba hakubiyemo ibyo ngibyo se umuntu ateye gute aganira gute se arakara gute nyine ntabwo ushobora kumenya umuntu wese ako byibura hari ibintu by'ingenzi uvuga turi umuntu ndabona twakomezanya cyangwa ntabwo twakomezanya ni iki kindi kisumbuyeho cyatumye ubona ari difera n'abandi urumva muri kwa kuganira muri kwa kumuha umwanya hari harimo ibintu byinshi muri icyo habayeho igihe gito ariko habamo ibintu byinshi
rero ikintu navakisumbuyeho ni imitekerereze ye numvaga ari umuntu uzubwenge yego yari umuntu uzubwenge mu biganiro bye sibyo ariko kubare uko yabaye yabaye pose ewa nubungu ubwo nicyo yarategereje nize gihari ko nubungu uyirimo neza hanyuma rero nkumva imitekerereze ye ariko urumva yaba ari byaganira nkumva ubuzima aba munyeni wa muntu ufite imitekerereze yagutse myiza nandi bwanje nkumva ari ibintu ndi kumwigiraho nyine numva n'umuntu koko twakwiye gukomezanya urugendo ikindi ni wa muntu mwabaga muri kumukumva nyine hari byo kumwungukiraho ariko ari na wa muntu navuga gute uca bugufi udaciye bugufi ariko uca bugufi sinzi niba uri kubyumva ufitemo ubumuntu muri indangagaciro z'ubumuntu yari umuntu mwiza nyine muri rusange ari umuntu mwiza ariko kandi uzi ubwenge ufite ibintu byo kwigirwa uwo muntu rero uyaciye bugufi ariko ibyo ndi kubivuga n'ubu ngubu icyo gihe ya uwo muntu nta kuntu wakwifuza kukomezanya nawe hari umwihariko buri muntu wese aba yihariyemo Pedro ugasaga umuntu afite umwihariko wiwe hari utuntu ajya akunda gukoresha ndaza kukwita utumanyeri uze kumbabarira ugasanga niwo mwihariko wiwe kanaka yego hari ibintu akunda urumva n'umwana umuririmbyi w'umukorari aho ngaho ntabwo ari wigeze ukoresha umuvuno ukavuga uti wenda reka ngende wenda nubwo nta modoka ifite ngende indirimbo n'umucurangi aramucurangi ariko nyine kubera ko we atari umunyamuziki wo gucuranga ku byo mushangira byose live live cyangwa ni live hari live hari indirimbo selection nabaga nateguye turi bubure wigeze ugira icyo gitekerezo cyo kumwandikira indirimbo se ukavuga uti ni yawe nayanditse nyite iganiriza umunsi w'ubukwe numvaga numvaga nintayigira nzaririmba je t'aime kugira ngo mugire kuri etape ya mariage yari yashize igihe kingana gute mukundana amezi 15 15 ni umwaka urenzeho amezi angahe ni menshi no ku munsi wa mbere duhorana ubwa nti uramutse byemeye ukagira imana we mu mezi 15 turaba dukoze ubukwe ndiko muze se ntabwo byibuka Mwezi 15. Yes. Uwe wari waritebwe ku ruhande rwawe ba bantu bakubwira uti dorurashaje gira vuba sha. Gira vuba twangoto. Eh. Rero urumva nyuma yo kujya ku urumva Imana yangiriye neza bigera nko ku wa gatano hasigaye ibintu bikeya byo kwitegura kuryo bitambuza kujya muri studio. Iyo ndirimbo ijya kuyiducurangira wenda turakubaza ibindi nyuma yuko maze kuyimuducurangiramo. Samuel kwa gatanu nani ndi muri studio barimo bayincurangira kugira ngo numve ko wenda se nijoro cyangwa ku manywa igitero cya mbere cyari kimazemo iminsi ariko nuze chorus na stanza ya kabiri nabihinduye muri studio kwa gatanu byaje biturutse ku rukundo ni ibinyamuneza ya n'urukundo ariko amarangamutima yanjye ajyana na resonoma cyane ariko ntekereza igihe tugiye kumarana kuko nenda gukora ubukwe numvaga ni igihugu mvuyemo ngiye mu kindi epfi nimara kwambuka ari ikiraro kirahita gicika sinzagaruka so ntangiye ubwo n'umwanzuro wafashe aka kanona kano k'ubwenge kano k'ubwenge kabisa bwo kuvuga icyo ngiyemo nyise ahita haza stanza ya mbere ivuga ngo new times now is not tomorrow You've got my God, you've got true love. Truly you have me, oh. Nanje urafite, oh. The dawn of another era is every day. Urumva. Oh. Bro. The new time comes. Urigire mubi cyane. The new day begins. You've got me, I've got you. We've got true love. Tipe barategura urumva byaje gutyo se ikibazo cyo kwemeza ahubwo byaje gutyo
We celebrate the Lord who has made us one. We are now broadcasting on the same wavelength, looking at the same horizons. Kwa kupanda na kushuka, tutakuwa pamoja. Iri mu cyongereza no mu giswahili. Ni mu kinyarwanda. Bishatse kuvuga iki ngo mu kinyarwanda? Aha, we celebrate the Lord who has made us one. Turashima Imana yatugize umwe. We are now broadcasting on the same wavelength. Ibyo byo nk'umunyamakuru urabyumva. Bivuge nk'uri uri romantike, ureba. Kuko uri kubibwira ari hafi yawe. Aba nigisha guriya urimo kutureba. Ariko nyine. Ahubwo ariko turabyumvira tubibwira abantu. Twagiye dutangira. Ubyumvire urumva. We are now broadcasting on the same wavelength. Turimo turemeta ku ma onde amwe. Kuri onde zimwe mesure d'onde bimwe mwita muki muri no mujya muvuga ngo kuri megahertz tremeta hano hamwe ntago dusobanya. We are looking at the same horizons. Sinde biriya ngo are biriye cerekezo ni kimwe. Kwa kupanda na kushuka tutakuwa pamoja, twaba tuzamuka twaba tumanuka tuzaba turi kumwe. Haleluya. Siko arara. Amina. Akunga mina misa kunga kwa. Amina, amina nuku. Urumva. Gitero chaje ni mugoroba. Kiravuga ngo. I know. Najiti chivura masujo. Ariko chinyuze moro ganda. Sheri. Jinduka umutako. Gwani nako. Nenge zawe zigeze mu rukundo ngo ukunda zizahita nduko turanga bwiza. Bishatse kuvuga ngo muri urugendo rw'urushako, mu rugendo rwo kubana le mariage, ntabwo habura n'umasubyo. Ariko iyo binyuze mu kidendezi cyitwa urukundo, ya masubyo ahinduka aho guturanga bwiza umutako. Urabona amasubyo ni handi iteranirizo ry'ishami n'igiti, haba hakomeye buryo. Ntago ari heza ku mashini, ariko imashini ya nyayo iyinyuzeho hahita hinduka nk'akantu k'akarabura. Uzabona ahizingazinze gutya ameze neza. Ni nako inenge z'umukunzi wawe zishobora kutaba nziza, kuko inenge bari inenge, ariko zinyuza mu rukundo ntubyitaho, usigarana twa turanga bwiza, ukagera nizo zahinda tuturanga bwiza. Voilà, ngiyo rero niyo ndirimbo namuririmbiye ku munsi w'ubukwe. Amagambo nayo turagwa abantu tutagira inganzo cyangwa tutagira ijwi, turashaka ibyo muzakora atari ukuririmba bindi. Ubu turi twabyitaye ko muri celebrating y'imyaka itandatu mugiye kumarana, hari byinshi cyane, hari ingorane mwaho yari intambara, byashoboka kuba byatuma namwe mucika intege mukabivamo. Yes, ariko ikintu nashimye nuko mwabyinjiyemo muranabyitegura mu nganzo yanyu, nabivuze muravuga yuko ati mu ntangiriro ntaza kwivuga nabi, ariko reka we nabivuge gutyo yuko mwatangiye muzi icyo mushaka, musanga mubyiteguye yabibazo imisozi muzayimanuka na samuka muzamuka muri kumwe. Yani nabyo byiza, urumva iyo yari indirimbo wihimbiye ubufite impamvu. Niyo ngeze ahantu hariho igihe iyo ndirimbo ni challenge ikoreye. Challenge. Kwa navuze ngo kwa kupana na kushuka tutakuwa pamoja. Sika turimo kumanuka na hanga hari mamanuka. Wenda njyewe sindageraho manuka. Ama ebo yo kumuhereza kuboko kamuzamuka nyishingikirizaho. Right. Iba twari bi ngombwa kutumanuka na tumanuka nitwongeye tuzamukane. Ndiyo kabisa. Niki, niki utari witeze mu rushako muri ya misi ya mbere cyangwa muri iyo myaka yose byaje kuba byakubaho? Abakobwa iyo kenshi bayinjiye mu rushako, hari abumva yuko ngo ibintu bizaba ari paradizo, hari amata n'ubuki n'urugero ndi kuguhereza, sibyo? Kumwe bahoze bateritana ruko no mu rugo ruko imyaka yose ruko, atumva yuko igihe kizagera Pedro azagiraho arakari cyangwa nawe namuvugishe bitewe. Bon, urumva hari ahantu bugiye n'ubundi, ni ahantu hashyashya pe.
ariko hari ukuntu umuntu agenda atabizi. Nasanze umuntu asa nk'aho abagiye atabizi, we hari ibyo ububona murakundana wamuganiye, ibintu biraryoshya ku kanya, ariko ibya bindi nahoze mvuga ngo ntari ibyo mwa mutaziranye. Wa muntu nawe hari ukuntu ateye, hari nshobora kugira intege nke, nshobora kuba ndi wa muntu se navuga gute. Wenda tuvuye nk'urugero, ndi nk'umuntu uryamira, umugenzi wanjye ashobora kubimpisha. Yego. Simbimenye. Rero uyu ugeze hariya hari utuntu nyine wenda utangira ndi ukwenda kuba hariya mu rugo. Hari utuntu utangira wenda nko kubona utari witeze, ariko njye ntabwo navuga ngo ni ibintu bidasanzwe. Wabyitwaye mute rero? Reka rwe kujya muri detail. Watwita waje kubyirwara mute? Icyiza ni umuntu wumva, twe turaganira. Icyo tumvise uramubwira ati gutya kwenda hano ntari kubyumva, cyangwa hano urambangamiye gutya se gute. Njye nabyumvaga gutya, uko njyewe wenda nk'urugero akagero gatoya. Tukibana najyaga numva nshaka ko uko hari uko nshaka yambara nuko akadumu ara mbese gwe ndashaka werera kabati reka reka ibyo nunge numva binstresheje cyangwa ndashaka ibintu bimpaye amahoro. Noneho urumva kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu abari muri office mu yindi minsi ya weekend aba yumva ashaka bya bintu bimuhaye amahoro, nta gutebeza amakaravati n'ibindi. Rero njye nkapanga ati nibi nibi oya oya rwose ibyo ntabwo byambara. Yo nkumva bise bimbana nyine binini muri njye ugute se gute gute. Urumva n'utuntu turi aho ngaho kwa kutaramenyana ngo umenye mugenzi wawe ikintu kiri bumushimishe, kiri bumuha amahoro, kandi umenye ngo nubwo wamusanze nawe hari ubundi buzima. Ni mukuru wenda ushobora kumubwira ati njye naka bonye wambaye ibintu byaba byiza kurushaho, yabyumva savata byumva nawe aratekereza ni umuntu mukuru. Ariko ugasanga ako kantu gatangiye kubera icyo atabyumva, ngenda kubisugura byanze kugenda ubyambaye uransebeje wenda. Ugasanga n'utuntu tuzamutse turaho tudafite navuga ngo iki agaciro. Rero ni nk'utwo ngutwo, ni nk'ibyo ngibyo kuba utaramenyana n'umuntu umenye ngo akunde. Ubundi ni icyo ngicyo ngusubije, n'icyo wenda icyo nagiyemo kigasa nk'ikingura kugera mu rugo ntumenye ngo umuntu wawe se akunda iki yanga iki, kuko muba mukiganaho. Ariko nk'ubu aha ngaha mba maze kumenya yambara ibi, akunda kurya ibi, yariye neza bari ibi. Byagutwaye igihe kingana gute kugira ngo ubimenye? Se ni nk'imyaka ingahera? Ntabwo nabyuka neza, ariko nko ni muri ibiri itatu. Washyizemo imbaraga n'ubushake? Nanabisengeye kabisa. Urumva umuntu ni mugari n'ubundi ntabwo wamumenya muba mugikomezanyije. Ntabwo twaba wenda ataziza kugira umuntu urkumva akirundumura kuvuga uti ngiye noneho maze ngiye kingana gutya, ariko ndabona bo umuntu ni mugari byashoboka kuko hari ibindi mugenda muvumburana naho mwigana naho munamenya naho. Pedro, iyo warakaye anyway sorry iyo uvuye nko mu kazi no rugero niki akaba atari muri mudu nziza, cyangwa wowe utari muri mudu nziza? Impamvu nyikubaje kino kibazo bundi bavuga yuko umugabo buriya ari wakafashe ya mbere mu gutangira kwa courage cyangwa gutera motivation urugo umufasha wiwe, kuko na mbere no muri cyage cya date ne wazanaga izo brag. Sibyo tubyibukiranye neza abasore tutereta nibyo twakwibereyemo. Iyo utashye uri stressé na wari stressé, ni gute ushobora kuba managing ibyo bintu kandi kugira ngo umuntu abone yuko utamwimye umwanya utamwiriyeho? Okay, njyewe iyo ndi stressé buryo umuntu atanga icyo afite. Umva ndi stressé and supposed to come as stress. niko ubundi ubishipoze ko bumeze, ariko njye ntabwo ariko meze, ntabwo iyo stress nyimuha. Ndatuza bose ukwikina cyangwa kwivuga meza imbere ya kamera. Imana yampaye kwihangana no gutegereza no kwakira ibintu vuba vuba. Ibyo nari kubivuga ngeze nsanze ari uri stress, ariko njyewe iyo ari njye uri stresse nshobora kumusuhuza nkabwira nti wihangane gato banze nkuringa down
ukamubwira gutyo. Eh, nta nimubwira. Nawe rero rekamubwira. Shuti mukunze wa Irere TV udukurikiye. Bastragoringa ushaka ngo ngoribazo muzabana ngoragira te. Gurindo 1 2 3 4 eh waragumiwe imana yaguteguriye wawe imana yaguteguriye wawe hari uwo wabwira uti ndumva ndi stressé kuko kenshi tubika namabanga y'akazi buryo ibintu byose byo kukazi ntago mbimubwira hari igihe nabayeho ndi stressé nakazi ariko kubwo kumurinda nkabimuhisha nkarwana nabyo Jina nkarwana nabyo byamara kuza kabonanje hariho nige yambazaga mu papa ngo bayikira akabonanje mu isura jashya nari ndi mu cyumba ndimo ndwana nabyo mbirangiza kugira ngo murinde namwinjiza muri stress zanjye ndabyo kintu Imana yarakimpaye vraiment nabandi mu gisengere ntukwinjiza umukunzi wawe muri stress zawe ariko tujye tunashima ubwo batubwira kudufasha ngo batube hafi ngo badukuninge down ngo iki n'iki njye ubwo niyo approach yanjye ndamurinda njye ukintu narengiye gukomozaho nanone hari bamwe ushora kuba wakwishyizinga gutyo mugati sorry ndubona meze neza nyine akanyakanye ngenye ahubwo akarusha kugustress n'icyo nari gukurikizaho nkimara kubamara impungenge kuwabarahari imana iguha umuntu wawe ariko ndabimushimira ko ntago ari bose nani muhumugisha arabyumva na wagategereza nuko nanjye nkarwana nko kugira ngo adategereza igihe kirekire kamena kuko aranyeneye ndamukeneye nanjye sure yeah sanze rero ari uri stress hari giya nambwira ati shere nyihorera akamubwira gutyo nabwira ati yambwira ati nyihorera ndamwihorera ko nkamuba hafi simube hafi physically gusa ariko nkamubano hafi muri emotion kuko urumva akubwiye ati nyihorera ukamwihorera byanyabyo ashobora kujya kure cyane yavuze ati rero nyihorera naho ushakisha hari igihe namudera ariko nawe ntatindayo nawe ntabwo atindayo nicyo cyiza kuko hari igihe nkoresha manizo kuza kinisha icyo gihe iyo ari stress ese ushobora kuba wakora ya mirimo yasanzwe ikintu mbasha kurembanza kureba ndeba niba atari njye byaturutseho kuko mwokagira imana mwe ntabwo mu rugo ari tambarare ntabwo ari gutya gusa ari igihe ashobora kuba ari stress ari njye wabimuteye mbanza kureba uruhare muri stress naba mfitemo amaza sheri ibyo urimo kurwana nabyo birimo biranturukaho akavuga ati kandi ukagira uburyo ki bimubazamo hariho n'igihe yakwihorera ugahita ubona ari wowe bituruka urumva abantu babana language uhita umenya ko ari wowe biturukaho iyo ari wowe icyo gihe ukora iki aha iyo ari njyewe rero nsaba imbabazi mwijwi nkatura hakabaho n'igihe gusaba imbabazi bigora nk'umugabo reka tubyite kera ngo byitwaga ngo ubugabo hari uburyo dusaba imbabazi abagabo hari abagabo basaba imbabazi batuye bavuze si benshi kwatura gusa ngo mbabarira buriya urumva ijambo mbabarira riragora bro cyangwa kandi mbabarira mu kinyarwanda riragora I'm sorry, go sorry basi. Yo, sorry basi. Okay, reka kurebereza. Abanga kubikora bavuga ko rigora. Ariko ubundi rigora. Ariko riraryoha umugore wabwiye ati mbabarira kandi genuinely. Sha ubanza ntacyo atakubabarira. Ndabishashije. Ni n'icyo umuntu abategereje. Hakabaho n'ibindi uvuga uti ibintu n'insaba imbabazi bishobora kwangiza ibindi. Ugahita noneho usaba imbabazi mu bikorwa. Nawe rero yazi ubwenge. Abasha mu papa yarahindutse. Ningirihe ikosa rishobora gutuma utasaba imbabazi mu magambo kari bisaba mu bikorwa. Urugero. Ngeza gutya mbwiye umuntu wo muri famiye nabi kandi wenda nta n'urwango rwari rurimo mubwiye nabi. Kumubwira ngo mbabarira nabwiye frere wawe nabi. Ashobora guhita abyumva bitewe n'uburyo akunda musaza we
akabaga okay shora kubivuga kugira anatanda ke nzabone ndiyo kazi yo gushimisha musaza we n'urugero ngo haye sibyo eta nahamagara musaza nkambwirane kandi bitese akora kimeze neza urakumba we bazaje se hano noneho nagira amahirwe yakwemereye appointment eta nkasoringa izindi zose nkamwitegura ariko ndimo gutanga ubutumwa kira madambo kose ntabona nga famiye yawe I'm sorry baba ndabakunda nibyo se ndimo gukora n'urugero rero nari nguhaye rwa ahantu hamwe na hamwe ushobora kudatanga kudahita uvuga ngo sorry cyangwa se ukanabivuga ariko ukamutega ikindi gihe kugira ngo umwemeze ko wahindutse koko yego naziwa nazita kumanya mahembe niki wowe iyo byabaye ngombwa yuko wenda iryo kosa ari guturukaho ukarakaza Pedro MC wacu MC wawe wowe ubigenza ute wenda tuvuge hari igihe biba gahita agenda nahise mbona nk'uburyo bwo kumuvugisha aho kugira ngo yirize umunsi wose bimeze gutya cyane ko wenda manzi ko ari nko mu kazi aririrwa gutyo ashobora wenda kutirirwa neza nzi ko ari nge byaturutseho nta bindi nyine ni ukubivuga mita nkora message yihuse yego nkasaba imbabazi nkambwira gutya na gutya ntabwo bisongera ziko abamugari umuntu aba yihariye tukira hamusaba imbabazi buri wese agira systeme gusiba gusiba amafoto ama message kugira ngo nkiri yarenga telefone ama message meza ese nibuka nasibye ejo bundi okay reka nongeye nkavugeho nari ndi gukora kuba introvert na extrovert uburyo bagiye batandukanye aba introvert bagira imbaraga mu kwandika cyane gutanga message yabo mu kwandika cyane rero nangiye nandika umva ndandika nyine nkumva biri kuba n'amagambo kurenza ko nabandi kuvuga uwo mwanya hari nahita mbwira mbabarira ntago byantutse ariko yo nandika noneho haza ibindi bintu nyine numva bikomeye rero ntago nkunda ko yakwiriza uwo munsi wose atameze neza cyane none hari nje byaturutseho rero nihutira kumusaba imbabazi nange abivuga ngo yo turi kumwe nabwo ndabivuga wow nje ndabikunze kimwe mu bintu gitumye mbikunda cyane nkunda abantu jewe baca bugufi sana hagati yabo relationship cyangwa abo mubana bari bose niyo byaba ngombwa ukabona yaratinze kwibagirwa kugusemba bazi mwegere kugira ngo mutice umubano wanyu mwegere umubwire uti nyamara ubushize ari ukuntu wangenjereje numvise bitari sawa mwibutse bibaye sawa cyane hari ikintu tujya tugira mu buzima cyo gushima ndo rwose n'urundi ruracyahari witeka kandi akomeze abagure muri byose abane namwe uko yabanye namwe hari byinshi cyane mwagiye mucana namo munyiranamo niki ushimira papa w'abana ya ibyo mushimira byo ni byinshi cyangwa nagereje bya ibyo mushimira byo ni byinshi ariko nk'ikintu naheraho nkunda kuvuga nakundaga no kuvuga amahoro ibyo jambo umuntu wese ntagashobora kuryumva ariko ngiye ndyumva cyane kubera ko muri ubu buzima tubanamo udafite umuntu uguha amahoro urumva mwamubana iminsi yose mwirirwa cyangwa niba ari ukwirirwa na nyine ni wa mubana ubuzima bwanyu bwose rero kuguha amahoro bivuze iki ni wa muntu umenya ngo aha nakosheje okay kuko nta nkuko wabivuze nta muntu uri perfect muri ubu buzima yego rero niba yageze gutya hagenze neza arabimenye icyo kiza cyambere kuko hari utabimenye arabimenya akamenya ko hari atagenze neza cyangwa niyo wabimubwira ashobora kubikora wenda atanabizi ukamubwira atari ko hano wenda wambabaje gutyo wambwiye nabi se byari byagenze gute kuki wambwiye nabi ukavuga ati burya akihutira gusaba imbabazi ntabwo ari wa muntu ukomeza nyine umutsi avuga ati wazireka ibyo bintu by'ubutesi ibyo bintu by'ibiki kandi ukunda kumutetaho utamuteseho none nazateta kuri nde ubwo rero
uwo muntu ubuzima buroroha ni wa muntu unyumva ni wa muntu unzi akamenya uko anjyana ibyo bintu ndabimushimira cyane ikindi gikomeye bon agira niba kwihangana wende byose sindi bubyemo cyane ariko ikindi ni umugabo umugabo umenya ndabivuga gutera niba navangwe ni umugabo mu bikorwa nyine ya ni umuntu muzima kandi kanu nasorezaho umuntu nakanikaje nyina support umuntu ashobora kuvuga ati ahago se ubundi umuntu wawe ni gute utam supporting ariko we njye nyine mbona biba biri ku rundi rwego yitanga atisigaje ya icyo ndakimushimiye menya n'icyaza no ku mwanya wa mbere anyumva vuba kereka icyadafite nanjye kandi mba mbibona ko atagifite ariko ahandi hose yitanga ntaho yisigaje niba ariko babivuga yego ni byinshi reka mbe mvuze ibyo ngibyo thank you ariko Pedro bende rero romantike cyane ko usanzwe eke bende tuzabivuga ubutaya ntabicubanganye twatangiye tumushimira ko ibintu byose arigenda namvuze ndamushimira ibi ni ndamushimira ibi nibi ariko kuri cyo yatangireho ko muhamahoro ntabwo ari ngegenye nawe amamahoro yaya nawe amamahoro n'umuntu no hari abantu batamuzi ushobora abenshi baramutinya ngo ni introvert nkuko yabivuze ngo ntajya avuga ngo ntagira ate ariko n'umuziki arawukata nanjye mbicho nakiye aravuga biterwa ariko ibyo ni ubizi cyane ya kera nige niba naranabisengeye nka nabivuga mu isengesho niyo ntabona umugore uzi kuririmba nibura zabe abikunda at least ni muririmbira yumve ndanarimo guta umwanya yumve narimo na nawe yuta atumve ntarimo ndimo kumuhagiraho rero si ibyo byonyine ni umuntu abari romantique no kundusha ibyo uvuga ngo ndi romantique awawa ni romantique cyane kurusha Pedro rero rwarukundo rwo mu rugo rwarukundo rw'abantu bari kumwe bashakanye cyangwa se kuko urumva hari ikintu nakundaga kumubwira ni uzambere umugore ariko uzambere n'inshuti hari abantu babana mu rugo ariko atari inshuti bakabaho bahujwe n'inshingano n'amategeko no kumva bakubaka urugo couple shining ni iki ariko bo atari inshuti ntirihe banga mujye mukoresha kwa benshi cyangwa abajeni mariye nitwe tubishinjwa ngo iyo twamaze kurongora twarakoze uwo muhango tugenda tukiterera icyo naba yuko ngo twagezeyo nabahugura abantu benshi bakunda kuvuga ngo bagabo ngo turemye mu buryo buvivura ngo umwana umuhaga urukundo ngo ataragera iwanjye ngo yajya ngo iki nacyo kiravivutse ngo reka nshake ibibanza ikibanza kiboneka nacyo kiravivutse reka nshake etaje nshake yote nshake iki ariko ntago ariko bikwiriye kugenda ntabanga ndi bukubwire kuko ntaryo tugira ariko icyo nakwita ibanga ni ugutekereza buri munsi gutekereza ni nk'uko mvuga ngo mvuye ku kazi uwo nsanze ni umukunzi wanjye ni ubuzima bwanjye ndamusanga nte nuko rimwe na rimwe akabona na gahunda ukansaringa kuko ugiye aho ubuzima bwawe buri urumva kuko ijambo ry'Imana rivuga ko aho ubutunzi bw'umuntu burari naho umutima we uzaba niba umugore wawe cyangwa umugabo wawe ari ubutunzi bwawe bwa mbere umutima wawe ugomba kumubaho pointre rero hari umwarimu wajyaga atubwira ati ngo what do you think if simply you think ngo murabitekerezaho iki ngo nibura niba mutekereza abenshi turatekereza ariko ntidutekereza witekereza ibindi ngo ureke gutekereza kuri noyo bavuga ngo nuclear family ni ukuvuga ngo
ni ishingiro ry'umuryango nitwebwe. Rero si ibyo nababwira sibanga, ahubwo tekereza ko ari aho ngaho yakagombye kuba arahandari. Ari iwawe nawe uri iwenye, si no kumwizirikaho kubera ko wabuze uko ugenza, ariko ni bwa bushake bwo kurema umunezero ari wo ureme. Abantu ubundi hari ikintu tugiye kwitiranya ngo umuntu yamburije amahoro, feste tubanze ubwacu twihesha amahoro ubwacu. Akuza amahoro ati, reka mbahe urugero. Hari umukozi w'Imana, sindi bumuvuge, ariko asezeranya abantu nta magambo yabahaye, nta magambo yababwiye. Yazanye ibase, azana ijage y'amazi, azana n'isabune n'amavuta, igikotori amavuta asanzwe. Abwira umugabo ati, n'ubundi ni wowe watangiye kumubwira ko umukunda, mukuremo inkweto, mukure ibintu byose yambaye ku maguru, umukarabye ibirenge, dore swimu, muhanagure, umusiga amavuta, wongere usubize mu rugo rukweto. Arabikora, twese twararize, turi aho ngaho dukurikirana iryo sezerano. N'umugore nawe abikora uko, kuzajya kumukuramo amasogisi, kumukarabya, kumusiga amavuta, kumuhanagura, kumusiga amavuta, no kongera kumwambika amasogisi. Yaravuze ati, umugore wawe azaba uko umugeze, umugabo wawe azaba uko umugeze. Ngaho muhaguruke. N'ukuntu biri powerful. Rero mbere yo gucira imanza, aramvuza amahoro arangira atya, banza umugire uko ushaka kwanza kandi kwiza. Hanyuma noneho n'ibirenge stage akakubuza amahoro, ubwo muzareba ibindi byo gukora, ariko banza umugire uko ushaka kwawe. Ok, ndabikunze cyane, dusoreje kuri urwo rugendo rwiza rurimo ubwenge bro. Ikindi gihe twasoza tubifuriza fest mwebwe ubwanyu, Imana ikomeze ibabure kandi ikomeze ibabe hafi muri byose. Urugendo ruracyari rurerure, iyo tukiri muri uyu mubiri, aho ibikorwa ibyo dukora bitandukanye, tuba turi mu ntambara, tuba twambaye uyu mubiri bawita nk'ingabo y'urugamba, tuba tukiri kurwana. Imana ikomeze ibahe imigisha, niyo tubasabiye n'ibindi byose bisabirwa abakiri mu ngo. Komeze bahe kwihanganirana no gutera imbere kimwe n'abandi bose, dukomeze gushyiraho ingufu no kumvana ibitekerezo, kwe kwishyira hejuru. Ndabashimiye ku mwanya mwaduhaye, twamwemeye ko tuza kubana. Abantu bagende babashyigikire, MC Pedro ni umu MC mu makwe, ibirori bigiye bitandukanye, abakwifuza kuba bamushaka ari bwaze kubahereza kontakiti. Bafite chano zabo, Pedro akora n'umuziki, Niki nawe afite indi chano y'ibiganiro, akunda no kwigisha ijambo ry'Uwiteka. Ubwo abantu baze gusubira aho bagende basure, mwakwibutsa ho gato za chano ya miyoboro? Yanjye ni ya Mwamba TV, ni kuri YouTube, MC Pedro RD yabivuga Rwanda, ni kuri Instagram, yego, Facebook ni MC Pedro, kibwira ko ari aho ngaho. Kandi tuzajya tugenda tugira nimero ya telefone nayo bahazi, nta kibazo, 0788531819. Ubwo niba mugiye gukora ubukwe, singorana cyane, tuzavugana, nta mafaranga yanditse amazina yanjye. Ok, nta kibazo. Ego, Niki ya chano? Ego, ni Niki Holistic Harmon TV. Ego no kuri Instagram n'undi ni Niki ndibaza wabyumva Holistic Harmon TV. Yego. Ego ahandi ndumva ntari guhita mbyuka. Okay. Nta kibazo. Uzaza kuri channel n'undi azahita abibona byose, yaba ari Instagram, yaba ari nimero, byose azabibona. Icyo umuntu yakenera ahandi hose yadusanga azahita abibona. Dushimire TV, hari couples nyinshi muri iki gihugu ziturenze, zinaganira ibintu byiza kuturusha, bikomakomeye, baba expert vraiment. Kuba mwaraduhisemo rero ni iby'agaciro kuri twe. Tugushimire wowe Emmy, ni Emmy umunyamakuru w'Irere TV. Dushimire
Papa James na Jackie. Bego. Ndahindukiye kugira ngo bisome neza mu badusuhurize. Urugo twarugire mu mugisha. Nimo bishaka muzatwa adoptemo kagira mana. Tubera. Umwese buri muntu wese aba yabaye umunyamuryango wa Irere. Irere ni umuryango wagutse n'urugendo rwo gufatikanya mu kurera. Twumvaga rero tutagenda tutabashimiye. Ariko kandi tunashimira nawe mwadukurikiye. Yes, turabashimiye Imana ibamugisha. Yego. Reka dusoreze ahanga dushimira umwe wese by'umwihariko umwe mwabanye natwe. Ndetse na Kapo, Yaniki, ndetse na Petro. Witeka kumeza baho umugisha na utaha.